Ujya wemera ko ku isi abantu batemera Imana? Nyamara usanga abantu benshi bibwira ko ibyo bagezeho babyigejeho nta ruhare rw'Imana. Nyamara uko ni kwibeshya gukomeye cyane. Ninde ushobora gutegereza ko muri Los Angeles watemaga itoto n'ituze wuzuye imyotsi y'umuriro n'amarira y'abari kure babuze babona ibyo babireba? Nk'uko byatangajwe mu bitangazamakuru byinshi, ntabwo icyateje inkongi y'umuriro kiramenyekana neza. Gusa bakurikiye ijambo ryavuzwe na Nick Grace mu kirori cya Hollywood cyabereye muri Los Angeles, ntabwo bari gutungurwa n'ibikuba kuri uyu munsi. Ntukavugire ubusa izina ry'Uwiteka Imana yawe, kuko Uwiteka atazamubara nk'utacumuye uvugiye ubusa izina rye. Kuva igice cya 20 umurongo wa 7. Uyu murongo uzirikane cyane. Ikiganiro cyitwa Isoko y'Ubuvumbuzi, yewe kibagize nitwa Jackson. Nishimiye kubaha ikaze. Mbere uko dutangira ikiganiro cyacu neza, reka tubanze tuvuge ko tuwe kuri Hollywood. Hollywood ni intara iherereye mu mujyi wa Los Angeles, uherereye muri leta bita California. Muri aka gace ka Hollywood gafatwa nk'uruganda rwa sinema muri Amerika, kuko ariho studio zitunganya filime ariho zikorera, nka Sony Picture, Walt Disney Studio, Paramount Picture n'izindi. Gusa muri akanya ibyo studio zatwerekaga muri filime ubiri kuhabera bya nyabyo. Inkuru nyamukuru iri mu bitangazamakuru byinshi iri kugaruka ku nkongi y'umuriro iri kwibasira kano gace. Nyamara kandi mu gihe ku itariki 5 z'ukwezi kwa mbere k'uyu mwaka 2025, aha hari harimo habereye ibirori ngarukamwaka bidasanzwe. Ku itariki ya 9 z'ukwezi kwa 12 umwaka 2024 nibwo itangazo ryaciye ku bitangazamakuru byinshi rivuga ku kirori ngarukamwaka cyo ku nshuro 82 cyiswe Anna Gluten Globe. Byari giteganyijwe ku itariki 5 z'ukwezi kwa mbere mu mwaka 2025. Izi tariki zarageze, ibyamare tuzi muri filime nyinshi yabikubise imyambaro ihenze yihagazeho. Maze nk'uko bisanzwe, ikirori kibera muri hoteli ikomeye cyane yo muri aka gace yitwa Beverly Hilton. Muri iki kirori, Nick Grace yatangaje bashimirwa cyane, ari nabwo yavuze amagambo yo gutuka Imana. Reka turebe imibare. Itsinda ry'abakinnyi n'iryabaye buri filime nta manota 11. Ababyeyi bo mu bintu ntabwo byagenze neza bafite 3. Naho Imana umuremyi w'isanzure ni 0. Ikibabaje cyane ni uko n'abari aho bose basetse, bisa naho bari bahuje umugambi wo gutuka Imana. Gusa ntibyabayiriye. Nyuma y'amasaha 48 ku itariki 7 z'ukwezi kwa mbere k'uyu mwaka 2025, nibwo byari bitwenge byahindutse imiborogo. Inkongi y'umuriro yibasiye umujyi wa Los Angeles, imiturire irashyira kongoka, imodoka n'ibindi biratanaga bihinduka umuyonga. Abiratanaga ubuhangange bwabo bahinduka impunzi. Nk'uko Nick Grace yabivugiye, Imana umuremyi w'isanzure. Iryo ni ryo jambo ry'ukuri gusa yavuze muri ariya magambo ari yiganjemo gutuka Imana. Ushobora gukina n'abantu n'ibintu, usaba gukina n'icyubahiro cy'Imana n'izina ry'Imana n'ikindi kintu icyo ari cyo cyose cy'Imana ni icyaha kitihanganirwa. Mu mategeko 10 y'Imana, Imana ntiyigeze yibagirwa kugaruka ku cyubahiro cyayo. Kuva ku itegeko rya mbere, kuva igice cya 20 umurongo wa 7, haranditse ngo ntukavugire ubusa izina ry'Uwiteka Imana yawe, kuko Uwiteka atazamubara nk'utacumuye avugiye ubusa izina rye. No muri Matayo igice cya 22 umurongo wa 37, Yesu yashimangiye icyubahiro cy'Imana ubwo yabazwaga itegeko rikomeye mu mategeko, nawe aramusubiza uti kundisha umutima wawe Uwiteka n'ubugingo bwawe bwose. Iryo ni ryo tegeko rikomeye mu mategeko y'imbere. Ku murongo wa 39 akomeza agira uti n'irya kabiri rihwanye naryo ngiri, kunda mugenzi wawe nk'uko wikunda. Niba wumvise iki kiganiro ukaba wacyumvishe neza, kurikiza amategeko 10 y'Imana kandi ukurikiza amategeko twabonye akomeye. Iki kiganiro cyitwa Isoko y'Ubuvumbuzi, yewe kibagezagaho nitwa Jackson. Naho ubutaha.